Mbere yuko nkugezaho aya makuru n'ukuri uribuze kuza kuba warira. Uribuze kuza kuba wakwicwa n'ikiniga cyangwa se wafatwa n'ikiniga bitewe n'ibi bintu. Celestin Ntawuyirushamaboko, Imana imutuze heza. Ibi bintu ngiye kukugezaho ugiye gusobanukirwa ukuri kw'ibintu byose ukuntu bimeze. Ni byinshi byagiye bivugwa Celestin Ntawuyirushamaboko, Celestin Ntawuyirushamaboko, umugore we. Ukuri kose kugiye kuba kwajya hanze, ndagira ngo wowe ukomeze unkurikire, hanyuma nkubwire ngo bimeze gute. Reka mbanze ntangirire kuri iki kintu kugira ngo uze kumva umujyo cyangwa se iyi operasiyo ukuntu imeze. Amakuru dufite nuko Celestin Ntawuyirushamaboko igihe yarwaraga mw'abantu mwe. Nongere nsubiremo, igihe Celestin Ntawuyirushamaboko yarwaraga ngo yasabye uyu mugore we mukuru Claudine ko yaza kurwarira iwe, hanyuma uyu mugore arabyanga. Utese kubera iki yabyanze? Ibyo byose uraza kuza kuba wabikurikirana muri iyi nkuru. Ntabwo bari bakibana, ariko uraza kuza kumva amarangamutima uyu mugore yagize nyuma avuga ibintu mu itangazamakuru. Uraza kubyumva ibintu by'ibinyoma, ukuntu byari ibinyoma, ese yari agamije iki? Ibintu nk'ibyo ngibyo aho benshi bari kugenda banavuga bati, navuga ko ari ibitekerezo by'abantu, aho benshi bari kuvuga bati bitewe n'ukuntu benshi bamubonaga, ukuntu yari yaracitse intege, benshi bakavuga ko Celestin Ntawuyirushamaboko yari yararozwe. Ariko kandi abantu benshi hari n'abari gushyira mu majwi uyu mugore. Reka mbivuge gutya, ntabwo ari njye, ntabwo ari ibitekerezo byanjye, n'amarangamutima y'abantu. Ahantu henshi hari kugenda havugwa inkuru za Celestin Ntawuyirushamaboko, benshi bakwanariza uburyo uyu mugore yagiye mu itangazamakuru, bakavuga bati ibi bintu birimo akana ati wanasanga nari we wamuruze. Ibyo byose by'inyungu z'imitungo, ibyo byose ngiye kuza kuba nabikubwira, hanyuma uze kuza kuba wasobanukirwa. Celestin Ntawuyirushamaboko, nk'uko natangiye mbikubwira, yararwaye agifatwa n'uburwayi. Ngira ngo mwarabyumvise amakuru yagiye ajya hanze, abantu bakorana nawe bavuga bati yarwaye amezi abiri, hanyuma aza kuza gukira, hanyuma tuza kuza kuba twatungurwa bwo ku itariki ya 12 na 13 bavuga bati rwose ameze nabi. Tariki ya 12 yari yakoze by the way inkuru kuri BTN TV, aho abantu benshi baguye mu kantu baravuga bati uru rupfu uyu mugabo apfuye ni ukuri ni urupfu rw'amarabira, kuko yagiye mu bitaro ku itariki ya 13, hanyuma ku ya 14 aza kuza kubikwa ko byarangiye. Ibyo byose ngiye kuza kuba nabikubwira. Hanyuma ni umugore kuri ubu ngubu usobanurwa nk'umugore mubi. Abaturanyi b'uyu mugore bavuga uburyo uyu mugore ari umuntu mubi. Ni nk'inkuru ntangiriye mu mizi. Bavuga uburyo ari umuntu mubi. Ububi bwiwe, bamwe mu baturage banza wumva iki kintu ngo mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko ubwo yari agihari, kuri ubu ngubu yaritahiye yitabye Imana, ngo mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko ngo yigeze gusura, urabyumva neza, yigeze gusura uyu muryango. Celestin Ntawuyirushamaboko ari kumwe n'umugore we, hanyuma n'abaturanyi basobanura uburyo mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko yageze ku gipangu agakomanga, hanyuma uyu mugore ngo yanga gufungurira mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko. Mw'abantu mwe, ibi bintu biteye amarangamutima. Ibi ni ibintu bitangazwa n'abaturage baturanye n'uyu muryango cyangwa se n'uyu mugore. Ibintu bikomeye cyane. Hanyuma muri uko kwanga kumufungurira, noneho imvura ngo yaraguye, mama wa Celestin ngo Ntawuyirushamaboko ngo yararwaye, hari ukuntu nyine y'umuntu akuze abyimbirwa amaguru, ngira ngo sinzi ukuntu iyo ndwara bayita, ngo yararwaye icyo gihe ngo imvura yaramunyagiye, hanyuma yicara muri pasiparumu ziri
hanze y'igipangu, imvura iramunyagira mpaka imushiriyeho. Uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko abizi neza ko mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko ari hanze, yanze kumufungurira. Ubu ni ububi aho abaturage bavuze bati mbega umugore mubi, mbega ibintu bibi. Ibyo ni ibintu byagiye bibabaza abaturage baturiye ahantu, bagenda bavuga uburyo kugira ngo Celestin Ntawuyirushamaboko, urumva bari baratandukanye, kugira ngo Celestin Ntawuyirushamaboko asura abana be, ngo rimwe na rimwe uyu mugore yarabafungiranaga igihe yamenyaga ko Celestin Ntawuyirushamaboko atashye. Igihe yabimenyaga ko atashye aba bana akabafungirana. Hanyuma ubwo n'ubundi bubi abaturage bagiye bavuga bati uyu mugore ni umugore mubi. Benshi bakavuga bati Celestin Ntawuyirushamaboko rwose ubu ngubu ni ukubera iki ko kuba warongoye umugore umeze gutya. Ibyo ni ibintu bigenda bivugwa n'abaturage. Uyu mugore ngo bivugwa ko yarasumbye amafaranga Celestin Ntawuyirushamaboko, kuko ngo yari afite atoriye mu mujyi wa Kigali idoda ibintu by'imyenda, ngo yari umukire ku buryo bamwe mu baturage baturanye nawe bavugaga ko kuba yasuzugura Celestin Ntawuyirushamaboko byose byaterwaga no kuba ngo yaramurusha amafaranga, bigatuma nyine abyimba, nyine yumva abyimbye, hanyuma akaba yasuzugura Celestin Ntawuyirushamaboko. Hanyuma ikindi kintu ngo kigaragaza ububi bw'uyu mugore, ubwo ahangaha ndagira ngo dukomeze hanyuma tugere mu gihe cyo gushyingura. Se byagenze gute? Yavuze icyo uraza kuza kuba wakumirwa? Ibi biganire se byari bimeze gute? Ibintu nk'ibyo ngibyo uraza kuza kuba wakumirwa? Hanyuma ikindi kintu ngo igihe yari kumwe na Celestin Ntawuyirushamaboko bameranye neza, ngo muri uko kubyimba ngo yashatse ko bagurisha inzu babamo ndetse n'indi mitungo. Hanyuma uyu mugore muri uko kubwira Celestin Ntawuyirushamaboko ko bagurisha iyo nzu, urumva wenda sinzi impamvu wenda yabivugaga iyo nzu barimo bayigurishe. Hanyuma Celestin Ntawuyirushamaboko ngo akimara kumva uburyo mayindi y'uyu mugore iteye, ngo yashatse divorce, aravuga ati reka tujye kwaka divorce dutandukanye, ntabwo nkishoboye kuba nabana nawe. Ngira ngo ni ibintu nyine, hari ibintu nyine kwihanganira wabana n'umuntu, ariko hari giye kwihangana byanga Celestin ngo bigeraho afata icyemezo cyo kuba yatandukana n'uyu mugore, aravuga ati rwose mbabarira dutandukanye. Hanyuma umugore aramutsembera aravuga ati wapi. Muri uko kumuhakanira ngo Celestin Ntawuyirushamaboko, nibwo nyuma we yafashe icyemezo aravuga ati reka njyewe noneho nguhunge ngende. Hanyuma niko kugira umugore wa kabiri. Hanyuma ni abantu basobanura cyangwa se ni abaturage basobanura uburyo, ngira ngo nk'ibyo bintu ndabikubwiye ukuntu abaturage bagenda bavuga baturanye n'uyu mugore nyina wabari Claudine, ni abaturage bavuga ukuntu Celestin Ntawuyirushamaboko yahozwaga ku nkeke n'uyu mugore. Nongere nsubiremo, basobanura uburyo yahozaga ku nkeke Celestin Ntawuyirushamaboko, agahinda kari karamurenze. Ibaze ko ngo byageze igihe ubwo Celestin Ntawuyirushamaboko bitewe no kwimwa abana be, afite abana babiri, ubwo ni ku mugore mukuru, hanyuma umugore muto afite umwana umwe. Muri uko kwimwa abana, hanyuma Celestin Ntawuyirushamaboko rimwe na rimwe ari n'igihe ngo yararaga mu modoka, uyu mugore yanze kumufungurira mu nzu yubatse, ngo uyu mugore akanga kumufungurira. Ngira ngo ibyo ni ibintu uriho urumva ukuntu ari ibintu bibabaje cyane. Hanyuma ikindi kintu kivugwa cyasembuye Celestin Ntawuyirushamaboko muri uko kumoza ku nkeke, ngo Celestin Ntawuyirushamaboko yigeze kugira abashyitsi, arabwira ati muze kunsura iwanjye, igihara muze nta kibazo.
hanyuma abashyitsi barazana iwe. Bageze ku gipangu, Celestin Ntawuyirushamaboko ngo yari kumwe nabo. Arangije arakomanga ati, abwira madame ati, se ati mfungurira. Uyu mugore ngo yanze kumufungurira. Muri uko kwanga kumufungurira ngo byabaye ngombwa ko hitabazwa process yo kwica ingufuri kugira ngo binjire. Nabwo kugira ngo binjire mu nzu wapi. Baganiriye hanze nko kwibaraza. Urumva hanze bagezemo imbere ariko umugore ntabwo ashobora gufungura inzu kubera ko yabonye ari Celestin Ntawuyirushamaboko. Ibyo byose yabikoraga usibye ko ngo iki cyo kuba yamusura cyangwa se yafata abashyitsi bakajya kumusura nyine we mu rugo, yagiye ku mugore mukuru bari baratandukanye. Ibyo byose sinzi niba wenda ushobora kubyumva, none se nifuhe n'umujinya, none se ko ari abagabo usanga bafite abagore babiri kandi ugasanga abanye neza. Ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ko ari ibintu bikomeye cyane. Nibyo abaturage bagenda bavuga uburyo guhozwa ku nkeke. Hanyuma ikindi kintu uyu mugore avuga, ngira ngo murabyibuka cyane, uyu mugore avuga uburyo Celestin Ntawuyirushamaboko yagendaga asahura ibintu abishyira umugore mutoya. Ngira ngo navuga ko dusa nk'abinjiye mu gice cya kabiri. Noneho Celestin Ntawuyirushamaboko ese byagenze gute? Ku itariki ya 12 nakubwiye tugitangira, nibwo yakoze ikiganiro kuri BTN TV. Ngira ngo babakobwa yafashaga, ngira ngo mwarabyumvise, hari amagambo bagiye batangaza ibyo baganiriye bwa nyuma ababwira ko arwaye. Ku itariki ya 12 ngo z'ukwa kane yagiye iwe mu rugo, ubwo yari kumwe n'abo bakobwa. Hanyuma ukuntu ngo amagambo yagendaga avuga, babonaga ko nyine ariho arasezera nyine, ariko nyine ntibabimenye, ariko nyuma yaho baza kumenya ko byanga byakunda Celestin Ntawuyirushamaboko yasezeraga. Hanyuma ubwo ni ku itariki ya 12. Hanyuma ku ya 13 nakubwiye tugitangira, nibwo yagiye ku bitaro bukeye bwaho abikwa ko yitabye Imana. Ubwo byabaye gutyo, ibitangazamakuru birandika Celestin Ntawuyirushamaboko yitabye Imana. Celestin umurage yasize mu itangazamakuru meze gute? Ese umugore we bimeze gute? Aratangaza iki? Benshi bakifuza kumenya ibintu nk'ibyo ngibyo. Benshi izo nkuru barazikora ibitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga, utuvideo two Celestin Ntawuyirushamaboko yagiye akora, inkuru zijye zitangaje. Ngira ngo mwarazibonye, yurira ibiti avuga atantarezo, avuganira abaturage imva, mwarabibonye ukuntu inkuru nyinshi yakoraga, benshi bagenda bavuga bati Celestin itangazamakuru ryo mu Rwanda rivuze umuntu ukomeye. Ngira ngo mwarabibonye. Hanyuma ibyo ngibyo bikiba ku itariki ya 15, yitabye ku ya 14, yitabye Imana ku ya 14. Ku itariki ya 15 timu ya BTN TV ngo yagiye gusura uyu mugore we mukuru. Ndagira ngo byumve, twageze muri session ya kabiri. Yagiye gusura uyu mugore we mukuru ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa kane, yitabye Imana ku ya 14. Ibi bintu uze kuza kuba wanyumva, n'aya matariki uze kuza kuba wayafata mu mutwe kugira ngo uze kumva uburemere bw'ibi bintu. Hanyuma ngo mu bintu baganirije uyu mugore mukuru ku kijyanye no kuba basezeraho bwa nyuma cyangwa se kugushyingura Celestin Ntawuyirushamaboko. Hanyuma timu ya BTN ngo babajije umugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko bati, se ko ari umugabo wawe? Bati, none ufite iki kugira ngo tube twaheraho tugutere inkunga dusezereho bwa nyuma dushyingure umugabo wawe neza? Batese urifuza ko hakoreshwa amafaranga ngahe, angana gute? Hanyuma uyu mugore baje kumvikana miliyoni imwe n'igice kugira ngo abe yasezerwaho bwa nyuma. Ugahangaha ni Celestin Ntawuyirushamaboko ubugisinziriye ku ya 15
timu ya BTN n'umugore mukuru bari kudiringa ukuntu basezeraho bwa nyuma uyu Celestin Ntawuyirushamaboko uyu munyamakuru. Hanyuma icyo gihe mu kumubaza batese ufite angahe ubu ngubu se ubushobozi bimeze gute, yarababwiye ati nta kintu na kimwe mfite, ati rwose nta mafaranga mfite, ati nzariranyije. Nkibutse tugitangira nakubwiye ngo umugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko afite atelier idoda imyenda mu mujyi wa Kigali, banza niba ari Kimisagara, niba ari I don't remember. Ariko ni ibintu abaturage batangaza ko anafite amafaranga. Aravuga ngo nta mafaranga afite. Tugitangira nakubwiye ngo Celestin Ntawuyirushamaboko akirwara arwaye yasabye umugore we mukuru kugira ngo aze kurwarira iwe, arabyanga kubera ko batandukanye. Ndagira ngo ibyo byose uze kuza kuba wabisanisha. Hanyuma ku itariki ya 16 kuri uwo munsi ibyo navuga ko big team ya BTN TV baganiriye n'umugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko, aratsembye ati rwose ati nta mafaranga mfite. Hanyuma ikindi kintu bakoze baramubaza bati se none batubayeho gute, ati nta nibyo kurya mfite, ati abana babayeho nabi. Hanyuma ikintu big team ya BTN TV ngo bakoze, bahise bamushakira ibyo kurya, hanyuma baragenda baramuhahira buri kimwe. Hanyuma muri uko kubana n'akababaro bati ibyo byose reka birangire, baramuhahira. Hanyuma ayo mafaranga bari bumvikanye ko ariyo azaherekeza Celestin Ntawuyirushamaboko, ayo mafaranga barayatanga. Ubwo ni miliyoni imwe n'igice. Nizere ko uriho urankurikira. Hanyuma ku itariki ya 16 tugeze ku yindi session inonewe yateye saga. Nizere ko nakubwiye ngo kurikira amatariki neza, ayo matariki uyakurikire neza, uyanote kugira ngo iyi kesi uze kuza kuba wayumva. Ku itariki ya 16 nibwo uyu mugore yikojeje mu itangazamakuru, hanyuma ibintu bitangira kuzamba. Nibwo yakoze ikiganiro cyateje saga mu bantu. Abantu benshi batangira kuvuga bati Celestin Ntawuyirushamaboko burya koko. Kwiyo n'igisambo gipfuye, cyangwa se ugasanga umuntu nyine wari ufite imico mibi. Koko bakavuga bati yari umuntu mwiza muri sosiyete, bati Imana imutuze heza, bati rwose yabanaga neza n'abantu, noneho abantu noneho kugira ngo babe baherekeza mu mahoro, cyangwa se abantu babe bavuga bati babazwe bati Celestin Ntawuyirushamaboko yitabye Imana turababaye cyane, batangira kumwe bati burya nuko wari ufite umugore wawe, nuko nguko byari bimeze, wari warataye urugo. Ngira ngo ibyo byo guta urugo wumvise ukuntu byagenze. Nka Celestin Ntawuyirushamaboko yabonye uyu mugore no mu mutwe, bitewe n'ibyo byose nakubwiye tugitangira, aravuga ati ntago mbishoboye rwose, reka nyine kwakunda umuntu avuga ngo reka niha amahoro. Ngira ngo ibyo ni ibintu uriho urumva, nuko nguko Celestin Ntawuyirushamaboko yataye urugo. Hanyuma ngira ngo murabyibuka ku itariki ya 16 uyu mugore akigera mu itangazamakuru, uyu mugore akigera mu itangazamakuru ngira ngo ibintu yavuze murabyibuka. Ati yari yarataye urugo, ati twari twenda kwicwa n'inzara, ati yasahuraga ibintu akabishyira inshoreke, ati inshoreke yarampamagaraga ikantu kagura, ati nkabura ukuntu mbigenza. Nabibwira Celestin Ntawuyirushamaboko akansubiza ati ahubwo nimukomeze mutukane. Aya ni amagambo umugore wa Celestin mukuru, umugore wa uriya mwabonye mu itangazamakuru, yatangaje ati nuko nguko byari bimeze abana kubirukana ku ishuri, aho kugira ngo amuvuge neza avuga ibyo bintu bimeze gutyo. Ariko kandi reka tugere ku kintu kijyanye n'imitungo, ngira ngo murabyibuka. Komeza ukurikira amatariki nakubwiye, 15 BTN igiye yati bimeze gutya, 16 umugore yikojeje mu itangazamakuru. Banzo byumve ku mitungo, ntabwo nzi ahantu imodoka yiwe iri, ntabwo nzi ibyangombwa, ntabwo nzi ngo yapfuye gute,
Ntabwo nigeze menya ngo yararwaye, nta nubwo narinzi ko yagiye mu bitaro. Ati njyewe nagiye kumva ni mubyara we wampamagaye ambwira ko yitabye Imana. Tugitangira ubuka kanu nakubwiye ko Celestin Ntawuyirushamaboko yarwaye, abwira umugore mukuru kugira ngo aze kumurwaza agiwe. Uyu mugore arabyanga. Shyira ikintu cyo kuvuga ngo umuntu murabana mufitanye abana ararwaye, ntabwo ubizi. Barabye abantu bashobora no gutandukana. Ubu se watandukana n'umuntu umuntu yarwara karemba koko akenda no gupfa utarabimenya, utarabibwirwa? Ngira ngo ni ibintu uri kwiyumvisha mu mutwe wawe ukuntu bimeze. Gera ku mitungo, icyo nakubwiraga nabwo nzahana imodoka iri. Byashoboka ko inshoreke ari ifite ibyangombwa, amazu yubatse, yubatse amazu, yaguze ibibanza arubaka, ariko ntabwo nzi ngo bimeze gute. Iyo ni imitungo, ibyo ni ibintu yagendaga avuga. Aho kugira ngo abe yatuza abantu bafite akababaro kuko uyu mugabo yitabye Imana, cyangwa se uyu munyamakuru yitabye Imana, aho kugira ngo atuze byibura zabivuge ikiriyo cyararangiye cyangwa se byararangiye no kumushingura byose abari bwateza saga, ahubwo abantu barababaye, we ahisa azana icyo kintu cy'imitungo. Barambwiye ngo ibintu nk'ibyo bashaka kunyima uburenganzira ku mugabo wanjye. Ngira ngo ibyo byose ni ibintu uriho urumva, yagiye abivuga. None bashaka kumushyingura, njya mbaza nkabaza amakuru, bakambwira ko hari abantu babiri inyuma bati rwose. Ngira ngo ibyo bintu ni ibintu uriho urumva. Ati barambwiye umugabo wanjye nzabona umurambo, bagiye kumushyingura nk'abandi baturage, nk'abandi basanzwe. Ati ikiriyo kiriho kirabera iwanjye, ariko ntabwo nzi ngo bimeze gute. Ati rwose nta nubwo nzi n'umuntu wapfuye. Ati rwose ati simbiza, ati nagiye ku bitaro nirirwayo. Ati ntabwo nigeze mbona umurambo. Ati kandi nibyo nashakaga, n'ibyangombwa byose, ariko nta kintu na kimwe. Benshi bakavuga bati ni mbitungo, ariko kandi ushobora kubyiyumvisha. Ni gute wa muga n'umuntu abantu barababaye? Kuko navuga ko ikintu uyu mugore yashiraga imbere binari kugenda bigarukaho n'abantu bari kugenda bamenya amakuru agiye atandukanye, n'ukuntu uyu mugore yakoze ibi bintu abantu barababaye. Aho kugira mu byukuri noneho yararizwaga n'ukuntu ibyo byose by'amamodoka atazi ngo bimeze gute, ibyo byose by'imitungo atazi ngo bimeze gute, ayo mazu yubatswe, ibyo byose atazi ngo ibyangombwa biri hehe. Ukabona nicyo kintu asa nk'ushyira imbere n'amarira yariraga, ariko urumva ko ari ibintu bikomeye cyane kuri icyo kijyanye n'imitungo. Benshi bakavuga batagahinda uyu mugore yagiraga, wasanga ari uko ngo bitewe n'imibanire. Ngira ngo ni ibintu uriho urumva abaturage bagenda bavuga bati nyina wa bari Claudine, umugore wa mbere wa Celestin Ntawuyirushamaboko, yari umuntu mubi. Nta muturage wamwumvagamo baturanye, yari umuntu mubi cyane. Ariko kandi ushobora kubyumva, ni ukubera iki haje ihangana ry'umugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko ndetse na BTN? Ibyo byo urabona navuga ko ari nkabo bamushyinguye. BTN navuga ko aribo bamushyinguye. Umugore nyuma yo kuvuga ati nta kintu mfite, ati nuko nguko rwose nta kuntu mpagaze, ahubwo munyiteho. Kandi murabyibuka cyane uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko ubwo yavuze ko ngo yahamagaraga muri BTN akavuga ati ko rimwe mukoresha umugabo wanjye, none koko mwagize mukanyitaho. Noneho n'abaturage bavuga uburyo bwabo batunguwe n'iki kiganiro cyakozwe ku itariki ya 16, kuko ngo kirimo ibinyoma hafi 100%. Bavuga bati twaratunguye ibintu uyu mugore yagiye aravuga, atariko nta nubwo twatunguwe kuko dusanzwe tuzi ko ukuntu ameze n'ukuntu yahozaga ku nkeke Celestin Ntawuyirushamaboko. Ngira ngo ni ibintu uriho urumva ukuntu ari ibintu bibabaje cyane. Hari abandi bantu bari kuvuga bati wasanga ikiganiro cyangwa se ibintu yavuze yarabitewe n'agahinda. None se mu by'ukuri waterwa n'agahinda wajya kuvuga werekeza ku kijyanye n'imitungo? Yego, yimwa uburenganzira ku murambo w'umugabo we,
kwashyingurwa. Ariko kandi se niba nkuko nabikubwe ku itariki ya 15 yaradirinze na timu BTN TV, hanyuma akavuga ati nta kintu mfite, bakumvikana ko bwayo mafaranga nyine agiye kuguturuka muri BTN bakamushyingura. Ibyo byose byo kujya kuvuga mu itangazamakuru n'imitungo ni ibintu byari bihatsiki. Ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo wagiye unkurikira ukuntu ibintu byari bimeze cyangwa se ibintu nakugejejeho. Hanyuma ari benshi bari kuvuga bati ibi ni ibintu yari kuvuga mbere Celestin Ntawuyirushamaboko akiri muzima, aho kugira ngo ajye mu itangazamakuru Celestin Ntawuyirushamaboko yisinziriye hanyuma ajye kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo bijye bitandukanye mu itangazamakuru. Celestin Ntawuyirushamaboko n'ubundi ataragaruka ngo abe yamwitaho. Ngira ngo ni ibintu uri kugenda wumva no mu mutwe wawe ukuntu bimeze. Benshi bakavuga bati ni ukugira ngo nyine rubanda babimenye mabyiteho cyane, hanyuma iyo mitungo ishakishwe n'ayo mamodoka cyangwa se habe hakwitabazwa n'inzego zishinzwe umutekano kugira ngo zibigemo uyu mugore abe yahabwa iyi mitungo. Kanswe ko uyu mugore wa kabiri atari yarasezeranye na Celestin Ntawuyirushamaboko, kandi afite impungenge ko ariwe ufite ibyangombwa byose n'imodoka. Ngira ngo ibyo ni ibintu uri hurumva. Ni benshi bari gusesengura bakavuga bati niba koko Celestin Ntawuyirushamaboko yarapfuye kubera uburozi, benshi bakagenda bavuga bati ibintu nk'ibyo ngibyo gi nubwo nawe urabyumva ukuntu nibitekerezo by'abantu bari kugenda batambutse. Bakavuga bati se uyu mugore bitewe n'ibintu yakoze yaba afite uruhare mu rupfu rw'umugabo we? Ibintu nk'ibyo ngibyo nibitekerezo by'abantu bari kugenda bavuga bati ya burya ni uku nguko ibintu byari bimeze. Bati ibintu birakomeye cyane. Tugeze mu gihe cyo gushyingura, uko ni ibintu byagenze birababaje cyane mu gihe cyo gushyingura. Hanyuma ikintu cya mbere cyabaye mu bihe byo gushyingura nuko ngo wenda ni mbere yaho gatoya, nuko ngo uyu mugore mukuru yamenye ko umwana w'umugore muto wa Celestin Ntawuyirushamaboko yanditswe mu irangamimerere, kandi yanditswe kuri Celestin Ntawuyirushamaboko ngo uyu mugore yaje kubabara cyane. Aravuga ati atagiye kufata no kumitunga ati bintu nk'ibyo ngo yarababaye cyane bitewe n'ukuntu uyu mwana yanditswe kuri Celestin Ntawuyirushamaboko cyangwa se bamwandikishije akaba azafata ku mitungo ya se. Ngo uyu mugore mukuru yarababaye cyane. Ibyo byose bihuze n'ibintu yavuze mu kiganiro yerekeza ku mitungo, ubona akababaye cyane. Nyina ababaye cyane akavuga ati nuko nguko ibintu bimeze, ati koko nta burenganzira mfite, ntago nzi imitungo ngo iri hehe. Ngira ngo uri kugenda unkurikira, ndetse na bimwe nakubwiye bwa mbere Celestin Ntawuyirushamaboko ashaka kuza kurwarira iwe uyu mugore akabyanga. Ngira ngo uri kugenda unkurikira gatanu kuri gatanu. Ikindi kintu cyatangaje abantu cyangwa se cyababaje abantu, ngira ngo mwabonye amafoto yo gushyingura, amavideo yo gushyingura umugore we, navuga ko mutoya, ntabwo navuga ko ntabwo yigeze agaragara muri ayo mashusho. Ubona ko nyine rura mugore mukuru wari wafashe uwo mwanya nyine ajya imbere ku buryo umugore wa kabiri atigeze agaragara. Kimwe mu bintu byababaje abantu nuko ngo uyu mugore yashatse kujya mu modoka irimo isanduku y'uyu mugabo we, hanyuma iyi modoka akayijyamo ngo arwanya kuba uyu mugore wa kabiri yajya muri iyi modoka, ngo nibyo yarwanyaga. Akavuga ati reka njye mu modoka irimo isanduku y'umugabo wanjye, atura mugore ntabwo nshaka ko ahagera. Ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo urabyumva, ngira ngo urabyumva. Ikindi kintu cyababaje abantu nuko uyu mugore mukuru yanze ko ikiriyo kibera ku mugore mutoya. Aravuga ati jame noneho uwo mugore mutoya ngo ni n'umuntu mwiza ubana neza n'abantu, ubana neza n'abantu, ubana n'abaturage neza, ku buryo yavuze ati noneho niba ari ukubishaka ati ntiyirwa natera amahane ati nanjye ni umugabo wanjye ati reka bigende gutya. Ngira ngo ibyo ni ibintu uri kumva.
Hanyuma aravuga ati rwose nuko nguko ntabwo azajya kuri wa mugore muto yababanaga njyewe agomba kuza iwanjye. Ngira ngo ibyo byose ni ibintu uyu mugore mukuru yarwaniriye hanyuma kugira ngo abantu be bavuga bati imitungo buriya n'ibyo byangombwa byiwe mu bimuhe dore ni uri kugaragara dore nuko nguko ibintu bimeze. Ngira ngo ukomeze unkurikire hanyuma ariko kandi ndi hafi gusoza ndabura iminota mikeya kugira ngo anze kuza kuba narangiza kukugezaho iyi nkuru ube wamenya ukuri kose kw'ibi bintu. Hanyuma tugeze mu gushyingura. Mu gushyingura murabizi abantu bahawe amajambo bari bitabiriye basina Gerard baravuze umukuru wa BTN TV inshuti ziwe mu gusezera mu rusengero ahantu henshi bavuga bati tubuze umuntu umeze gutya byari bimeze gutya ariko hari n'andi makuru yagiye hanze ko Celestin Ntawuyirushamaboko burya ngo yavukanye impyiki imwe yarafite impyiki imwe. Hanyuma yo namakuru yagiye hanze nyine abantu bavuga bati nuko nguko ibintu bimeze. Hanyuma mu gushyingura bahaye ijambo uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko. None se ubwo ngubwo mu mutwe wawe ubwo urumva uyu mugore yari kuvuga ibiki ko yaruciye akarumira akabura ibintu avuga. Yari kuvuga ati se umugabo ni mwiza ati Celestin Ntawuyirushamaboko twabanye neza yari umuntu mwiza ati rwose nta kibazo cye kandi mu itangazamakuru yamaze kubizambya. Ku mbuga nkoranyambaga batangiye kuvuga bati dore bati nuko nguko uburya. Ubwo urumva uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko yari kuvuga iki? Kuko byari byazambye. Yari yavuze ati tiyambereye umuntu mubi ariko ibaza ibintu nk'ibyo ngibyo. Siko wa mugana ariho nanjye nabyumva ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibintu nk'ibyo nibwo nabyumva umuntu yitaba Imana bakavuga bati batuze ukuntu yarayumva yari yarajujubije umugore yari yaragize gutya none n'umuntu babanaga akaba ari wujya hariya agatanga ubuhamya kandi bubi avuga ati ni gutya ati yari yarataye urugo asahura ibintu ashyira inshore cyagira gutagira guta ati nta kintu abana babirukanaga bagira ni mujye n'amakuru dufite kuri ubu ngubu amakuru dufite nuko ngo abana bigaga neza. Abana bigaga neza nongere mbisubiremo buri gihembwe barihirwa ngo ari n'igihe Celestin Ntawuyirushamaboko yajyaga gutwara abana ku ishuri akongera akabagarura ariko kandi mu ibanga rikomeye cyane kuko uyu mugore mukuru ngo yangaga kubona Celestin Ntawuyirushamaboko ari kumwe n'aba bana babyaranye. Ibaza ibintu nk'ibyo ngibyo ukuntu ari ibintu bibabaje cyane ku rwego rwo hejuru. Ngaho banza umbwire muri comment ibintu uyu mugore yari kuvuga ku kiriyo. Ni umuntu mwiza yakoze gutya dufitanye abana yari kuvuga yararuciye ararumira aburi kintu avuga. Abura amagambo neza atangaza bitewe nawe n'ibintu yatekerezaga yakoze mu itangazamakuru avuga ati Celestin Ntawuyirushamaboko nuko nguko yari umuntu mubi mbese ibintu nk'ibyo ngira ngo mwarabibonye namwe mu itangazamakuru nk'uko nanjye nabibonye. Hanyuma navuga ko ari aya makuru ahari sinzi ukuntu uri bubyumve muri comment ushobora kutwandikira katubwira uti njyewe ndabyumva gutya nuko nguko uburya nuko nguko byari bimeze. Aya ni amakuru agenda atangwa n'abaturage baturanye na nyina w'abari Claudine umugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko bavuga bati twebwe story turayizi ukuntu Celestin yataye urugo nuko nguko kwari ukubera umugore kwa kundi nyine uhunga umuntu ukavuga uti reka niha amahoro nuko nguko ibintu bimeze. Ndabashimiye reka twongere twifurize iruhuko ridashira Celestin Ntawuyirushamaboko. Ni ukuri yari nk'inkingi ya mwamba mu itangazamakuru mu Rwanda ngira ngo umuyobozi wa Rwanda Media Commission yabigarutseho Cleophas Barore yabigarutseho ukuntu Celestin ari icyuho asize mu itangazamakuru ryo mu Rwanda kuko yari umuntu w'umuhanga cyane inkuru nyinshi yakoraga zo kuvuganira abaturage agenda avuga ati rwose ni umuntu yavuga ko nyine asize icyuho gikomeye mu itangazamakuru ryo mu Rwanda. Reka ndangiriza aha ngaha reka mbashimire cyane mwese twabanye
Reka mbanze nkurarikire niba utarakanda subscribe, kandi subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru y'ubujyuba mu mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Wiko kandi niyo nzogera iri ku ruhande kugira ngo winjire mu muryango mugari w'abantu bagenda badukurikira. Hanyuma iruhuko ridashira, rest in peace kuri Celestin Ntawuyirushamaboko, ndetse by'umwihariko n'abantu bababajwe cyane n'urupfu rwa Celestin Ntawuyirushamaboko. Reka tubihanganishe, nuko nguko story yari imeze. Aho benshi bitekereza by'abantu byagendaga bigaruka bivuga biti nuko ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo mwarabikurikiye. Nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Uwiteka akomeze abarinde kandi abahe magara mazima. Njyewe ndabakunda cyane.